ibitotsi, ubona ibitotsi byari byantwaye pe. Ubona n'icyayi cyageze ku meza, kandi yo papa gift. Ijoro ndabona ryabaye byiza. Cyari se mama gift. Yego papa gift. Mfite gahunda zihuta rero uyu munsi. Agira ngo iki cyayi mukintegurire vuba, ubundi mbone ngende mu kazi. Reka mbategurire. Mbona umureti mutawutegereza kuva muri kwihuta, munywe ka cyayi gusa. Uyu mureti ntabwo ari ngombwa cyane ko muri hoteli baranatwakira nta kibazo. Yego. Mufate ka cyayi ubundi mujya mu butumwa kandi mugende neza. Murakoze mama gift. Muryoherwe. Yego. Ndabona amasaha agiye. Mama gift. Icyayi nari ndangije kukinywa, ndi kwihuta cyane, amasaha yantwaye. None ibintu byose byageze mu modoka? Ibintu byose byageze mu modoka, ariko utiye abana batarabyuka, ariko ntacyo ndabasezera. Nta kibazo, urabasezera. Ibintu byose byagezeho, twabitunganije, ubundi urugendo rwiza. Wibuke na bya byangombwa. Ariko tuzagukumbura papa gift. Oya, nzabangukumbura. Uzabanguke. Nzabanguka nta kibazo. Ahubwo mperekeza ngeze ku modoka. Rwiza abana ndabasezeraho mu gihe batarabyuka. Nta kibazo. Uzabanguke. Uzabanguke. Ahubwo mfasha mbanze nambara agapfukamunwa. Polisi ibitegereje hafi aha ngaha. Rero mama gift, uzamenya abana. Nzabamenya. Uzamenya urugo. Nanjye nzabanguka. Ntabwo nzatinda. Ibyo aribyo byose nzajya mbavugisha kenshi kugira ngo menye amakuru yanyu. Ndibwo baguha abakobwa bawe muvugane kuri telefone. Nimugoroba ndaza kubahamagara. Urugendo rwiza. Muzasigare ku rugo neza. Yego. Murakoze cyane. Umva se cyagiye kubikuza. Ubwo nyine ni gahunda nyine ngo ndacya mbikora ibyo ngibyo twavuganye. Ye ndaje.
Bamaze kubikuza sinzi umuntu yise yajyana ngo simbizi yego amafaranga yawe ngaya ni wowe ubuza amafaranga yego aya mafaranga garukiye kure pe sinzi nimba wende umubare wayo yazi sinigeze ndeba gusa nyine umuzura sinzi bamujyana Kambisa, ne kadar sonra ne oluyor?
Imana we. Ese manzo turabona azora. Umurwaye bana. Kamwita manzi. Erende. Fort Ward. Umudugudu. Umudugudu ni warubagwe. Akagari. Kagakuta. Anzi kumuzakira amashanyarazi yanjye tarade yacyahi ndabona yarishyuye nta kibazo gihari umwandikira agafishi ubundi agenda ajye mu isuzumiro murakoze cyane ishimara gucya hepfo nyine kakira mwihuta reba mubuze sawa Mazina yawe
Manzi Faraduari. Manzi Faraduari. Ego. Ndambwira uko ubabara nakuribwa. Ndakonje. Ndumva nkonje. Urumva ukonje? Umukana ndumva nawe. Ufite umuriro, urababara umutwe, urababara mu nda, urababara he? Ibikanu ntabwo no mu mutwe hari kurya. Ntabwo nama. Umugongo. Igama neza umbwire ukuribwa, sibyo? Yego. Ngambwira uko uribwa. Umugongo ntabwo ndi kubabara mu mugongo. Umugongo? Umutwe ndabona hatera imisambi. Umutwe ndi kumva hari kurya cyane nakunze kubirangisha muganga we. Unshakira ikintu nifubika. Mu nda ntabwo ubabara? Munda nta kibazo ariko ndi kumva nkonje. Munda urababara? Ntabwo mbabara mu nda ahubwo ndi kumva imikano. Umutwe uri kundya ndumva nshaka ikintu cyo kwifubika ndakonje. Nanjye kingana iki? Derekanya. Kuri kubita. Basi watujije twavugana se. Se basi nandi sonu nafite.
Bayanto, mbahamutere story. Mbatuvuye mu centre hariya duhura n'umutipe arangije ngatabara gift ya Gizimanuka. Ako biranungwe akobwa bafashijwe bamukozeho na moto ikubita hasi. Gusa ntabwo babaye cyane. Ariko nyine umusore araje aramwegura n'intoki mbi kubi udafite akazi mubi ngo mwiza. Bende nawe nari nzi umunyamujyi. Uwo musore mwese umuntu agutabara ni wawe umunyamujyi ari ugutabara. Oya ariko byenye ino cyamukojeje bya zari mbi ku buryo utabyumva umva rwose byo mu mfite nziza atamutabaye uye nese ko amusitabaye nko kandi mwese yamutabaye nuko ari uri hafi ariko nge rwose ntago bimfashije cyane cyane ikibazo kiri ikibazo nuko namukoze zari mubi nkana abonye nakobwa bafashijwe dore shanye yamubaye kibyo nacyo bitwaye rero umwana rwose nabonye ari umwana mwiza kuba yadufashije akamutabara ko naho ndise bari wamutabaye tabaye cyane ko we nta kintu bivuga Shangiye gose nta kibazo bifiteho kubana baye nkuko ni nkuko burindi nundi wese yanabara. Ashe mugufi ukumva mwana ukareka kubabaza umwana none se niyifatira imyanzuro nibyo bizagushimisha. Kandi ntabwo zo imyanzuro ti umva ntabwo kaba mwana.